Hey, nagarutse nagarutse muri hehe muri hehe. Turi kumwe kuri Rwema Solutions. Aho abagabo n'abagore, abasore n'inkumi, abasaza n'abakecuru, buri wese mu cyiciro cye yibona mu rugendo rwo guhangana n'ubukene, akagenda gatera intambwe akagera ku bukire butajegajega n'ubukungu burambye. Muri hehe muri hehe muri hehe. Twagarutse mu kiganiro cyacu intambwe 15 zatuma uba umukire nyuma yo kuzitera ukagira ubukungu butajegajega. Turi kwa kabiri tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi 2019. Ahandi tufite amahumbezi, harakeye, haranoze, ibintu ni fresh. Ndibutsa intambwe tumaze gutera uko ari 5. Twatangiriye ku gushyiraho intego itajegajega, intego iri smart ushaka kugeraho mu gihe runaka, intego isobanutse. Niyo twabonye ku munsi wa mbere twatangiriyeho. Ku munsi wa kabiri tubona ukuntu bayicagaguramo uduce, ibice by'umwaka kwabyo, cyangwa indi by'umwaka ukabicamo amezi, buri kwezi ukagira igice cyako, iby'ukwezi ukabicamo iminsi, iby'umweru buri cyumweru kikagira igice cyacyo, hanyuma iby'icyumweru ukabicamo iminsi, buri munsi ukagira igice cyawo, agace kawo, tugacagagura twarangiza tugakora imibare. Imibare mu mafaranga, imibare mu gihe n'ibikoresho bisabwa byose tukabibara. Aho hari ku munsi wa kabiri. Ku munsi wa gatatu tubona ko intego twihaye hari ubumenyi dusabwa muri urwo rugendo tugiye gutangira. Tugomba kubushaka tukabubika hano, ntibuhera aha gusa, tukabuvanamo tukajya mu bikorwa, tukajya kuri tere, tukajya ku bya aplika, tukareba ko bikora koko. Ibyo twabibonye rero ku munsi wa kane, gukora ibigendanye ibyo wakuye mu bumenyi ku ntambwe ya gatatu, ku ntambwe ya kane tujya kubikoresha, tugakora tugakora tugakora. Ku ntambwe ya gatanu twabonye ejo, twabonye bihagije birambuye uburyo bwo gusevinga, kuzigama amafaranga muri urwo rugendo, cyane cyane ko turi gukora harari kwinjira, nta mpamvu yo kuyarya ngo tuyamare tutayakoresheje. Bantu banjye, ifaranga ryumva ururimi rumwe gusa. Urwo rurimi si Igifaransa, si Ikinyarwanda, si Icyongereza, si Igiswahili, si Ikidage, si Igishinwa, si Igisipanyoro. Ururimi ifaranga ryumva ni uru nguru rukurikira: nunsevinga uyu munsi, ejo nzakurwanaho. Ni ibyo gusa, nturibaza urundi rurimi, nicyo rivuga cyonyine. Nunsevinga, nunzigama uyu munsi, nanjye ejo mu bihe bibi nzakurwanaho. Nibyo twabonye ku munsi w'ejo. Ntabwo tujya twimbika, ushaka ko twimbika arabizi, duhurira hehe? Muri consultance niho duhurira. Iyo ushaka ko twimbika tukareba, kuko abantu bose ndi kubwira, audience mfite mwebwe, ntabwo muhuje ibibazo, nta nubwo mufite uburyo bumwe bwo kubikemura. Buri wese afite uko ibibazo bye bimeze, biteye, n'uburyo babikemura. Ndibuka kandi hari abantu birwa bavuga bati kanaka we yarahiriwe nta bibazo agira nk'ibyanjye. Umunsi umwe umupasiteri mu rusengero yagize atya, arababwira ati: abantu muhora muvuga ngo ibyifuzo uyu munsi birakemuka rwose, ibyifuzo byanyu uyu munsi Imana yambwiye ko ibikemura. Gute? Muzane ibyifuzo kabisa, buri wese yandika ibyifuzo bitatu biruta ibindi bimukomereye ashaka ko Imana imukemurira uyu munsi. Mubyandike vuba,
na bwangu murangiza mubinzane barandika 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 bamaze kwandika bose abereka igiseke kinini cyane babishyiramo bamaze kubishyiramo arabwiriza arabwiriza arababwira ati rero ubu Imana ikemuye ibibazo byanyu mu buryo bukurikira ibibazo byarananiranye kandi ugomba byibura kugira ikibazo kimwe ngo ubashe kubaho actually nta muntu n'umwe ushobora kuba kuri iyi si nta kibazo afite niba uhari uwo wabonye nuko umusengera nawe ubuka mubutirwaneho rwose nta buzima ufite ntabwo uriho irwaneho usenga Imana iguhe byibura ikibazo kimwe kugira ngo ubashe kubaho nibwo uzashobora kwitwa umuntu kuri iyi si ya rurema ukabasha gukora urugendo rwawe ni pèlerinage ukagera aho yaduteguriye amahoro ngo rero bose bamaze gushyira ibyifuzo byabo mu giseke arababwira ati rero kubera yuko umuntu nyine atasigara nta kibazo na kimwe afite ni mugende hagenda umwe buri wese atore ibibazo bya mugenzi watekereza ko ari byo bike kurusha ibye ha bose batekereza gatatu bararebana hari uwabonye umwe atagira amaguru n'amaboko undabona undi ntabona undabona undi ntiyumva buri wese areba undi arareba inenge ikomeye iri kuri mugenzi we nuko baranyonyomba bahereye ku musaza kugera ku muto wanyuma kurusha abandi buri wese yaragiye yongera kwegura utubazo twe yanditse abari twasubirana so mwige guhangana n'ibibazo byanyu aho kureba ibya bagenzi banyu nibwo buryo bwiza erega nta muntu n'umwe ushobora guhabwa ikigeragezo kirenze uko ashobora kwihangana nta muntu n'umwe ushobora guhabwa ibibazo birenze ibyo yashobora gukemura kandi muri byose tuba turi kumwe na Yesu tuba turi kumwe n'Imana ituba hafi igihe cyose ikaturengera ikadufasha kwikorera ibyo bibazo no kubisohokamo ariko bigasaba nanone ngo waactivating ubwenge bwawe hano rero ku ngingo ni nako ku ntambwe ya gatandatu tugezeho uyu munsi ni ikibazo gikomeye ugomba kuvana mu nzira mu rugendo rwawe rukuganisha ku ntego yawe iri smart ukwiri kose imyaka izamara yose ni ikibazo cy'amadeni ikibazo cy'amadeni kirahangayikishije abantu benshi shyira amadeni rero intego ya gatandatu shyira amadeni yose mabi ku ruhande mvuze mabi ku mpamvu ngiye gusobanura shyira amadeni yose mabi ufite ku ruhande kubera ko ideni ari shitani itukura aba Manchester mumbabarire ubwo rero namwe muri kimwe n'amadeni amadeni mabi niyo mvuga shyira amadeni mabi yose ku ruhande kubera yuko ideni ribi ari shitani itukura mutibite n'amadeni ubwigenge ubundi niki kwibohoranya kuri niki ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi twizihije umunsi ngaruka mwaka wo kwibohora muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndakubwiza ukuri nubwo waba wiyumvamo ngo twaribohoye ariko wowe ukaba ufite amadeni mabi uri kure cyane yo kwibohora kure birutwa nuko uwo munsi utari kubaho mu buzima bwawe ndabikubwiza ukuri nta kubohwa kurenze kugira amadeni mabi kubera iki yitwa amadeni mabi cyangwa se amadeni mabi ni ayahe ni ideni ryose wafashe cyangwa tubanze ideni n'iki ideni ni ukuba hari amafaranga y'abandi ufite wahawe kandi mu gihe runaka ugomba kuyasubiza ba nyirayo
hanyuma hakaba amadeni abaho cyane cyane y'ibigo by'imari agomba gusubizwa hiyongereyeho n'urwunguko inyungu hakaba asubizwa mu gihe runaka cyangwa se mu gihembwe cyangwa se mu mezi atandatu cyangwa mu mwaka ariko menshi cyane bayasubiza buri kwezi cyangwa buri cyumweru cyangwa buri minsi 15 ubugomba kwishyura hakurikijwe icyo bita plan de remboursement mu gifaransa amadeni mabi rero nayo yose wahawe dore ko bibabaje abantu benshi ntabwo bagira rimwe ahubwo bari menshi nayo madeni yose wahawe hanyuma ukayaguramo ibintu cyangwa serivisi zihita zitangira gutakaza agaciro kugeza ubwo zihinduka zero kandi nyiramafaranga yowe ayakeneye ngayo amadeni mabi hari irindi deni ribi ariko ritari ibiryi cyane nk'iryo iryo bita mortgage kubaba ku mugabane w'i Burayi za Australia Canada America mu biri bihugu byose byateye imbere iryo deni rihaba mortgage warigereranya na hano mu Rwanda aho banki ishobora kukugurira inzu cyangwa sikagwa amafaranga yo kubaka inzu kubaka ko kwikuzura kuko nta numwe ndabona wagujije amafaranga yo kubaka inzu ngo ya amafaranga gujije yubakisha inzu cyuzure amafaranga asagure wapi ntabwo bijya bivamo keretse yo wubatse iyo utasabye iyo utemerewe ayo madeni rero akenshi abari ku gihe kirekire imyaka 15 20 30 gutyo noneho benshi bapfa batayishyuye ingaruka ibamo nuko nanone suruse yo kuyishyura kenshi baba babariye ku mushahara uhembwa nuko rimwe na rimwe akazi kagataka rimwe na rimwe cyangwa se urapfuye urumva icyo gihe n'akazi karatakaye niba upfuye kandi umugore ntari bujye kugusimbura kuri ka kazi nta n'umwana uri bujye kukagusimburaho ngo amafaranga akomeza aze yishyura rya deni hanyuma niba utanapfuye rero hari igihe bakwirukana muri iyi minsi ku bw'iki cyorezo utuzi twinshi twarahagaze kandi na bado muwe murese ntabwo biraza utuzi twinshi twarahagaze kandi na bado muwe murese ntiturahagarara turacyahagara ubukora muri leta ubuko wikorera ubukora mu bigo byigenga utuzi twinshi turi kuri risk cyane ko ubu mwese muri gukorera hehe mu rugo munsi uzagera ati mwe mwakoreraga mu rugo rero mwigumireyo ariko ntimwongere gukora nta kazi gahari akazi karashise uzava mu rugo se ujye gushaka kandi nibi ngibi nababwiraga ntabwo ari ukubatera ubwoba ahubwo ndi kubahumura amaso ngo muhumuke murebe niba n'iryo rero niba n'iryo hari deni riba cyane cyane muri Amerika na Canada nibura bita credit card credit card aho uspending amafaranga atariho ariko mu gihe runaka bakakubwira ko ugomba kuyasubizaho umuhanga umwe yaravuze ati biragatsindwa kubyuka mu gitondo ugasanga ufite amadeni birutwa nuko waryama indiri mu busa ariko ntubyuke ufite amadeni arara credit card iragatsindwa tuzabona abantu muri comment bayikomentingaho credit card yazengereje abantu kibi cyayo iyo udashoboye kumitinga terms and regulations zayo bagushyira kuri blacklist hanyuma niyo nyuma yaho wakwishyura ubufite izina ribi
aho ugiye hose baravuga ngo dore wa wundi kandi waranabishyuye noneho warabishyuye ariko niba waraferinze rimwe kabiri gatatu kwishyura nyuma ukazabona uburyo ukayaba ntabwo bajya bagusiba kuri iyo lisiti kandi aho ugiye hose hagendanye n'ifaranga baba bagufite baba bakuzi ndakwifuriza kutagira ideni bita credit card ndabikwifurije uzirutse uti awi bikuvuyeho ndi kubibona yuko hano hari benshi bakurikiye iki kiganiro barifite bafite ideni bita credit card riragatsindwa n'Uwiteka ririya deni urifite ntaho utaniye n'umucakara bya bindi twumvaga ngo abacakara ntaho bitani uri umucakara nyiri kadi yaguhaye ni we shobuja ugutwaza gahato guhoza ku nkeke benshi muzarebe ukuntu baza kuduha amadeni badutereta badukunze ikiganiro mugirana kiba kirimo urukundo cyuje impuhwe n'urugwiro cyane cyane iyo babona yuko uri credible basizemo data byo basaba byose gushyira muri computer basanga uri credible muvugana ururimi rwiza cyane hanyuma iyo bamaze kuriguha uzabimenya neza yuko atari bagenzi bawe uzabimenya neza ko nta bucuti bwarimo byakunaniye kuryishyura uzareba ukuntu bazakunja isura bakwishyuza uzareba stress bazagushyiraho uzareba ukuntu ibyawe bizatezwa cyamunara bakabitwarira hafi ubuntu noneho n'ubwo buntu baritwariye njya mbibona hano mu Rwanda nanone ngo ayavuyemo ntiyashoboye kwishyura kugeza kuri zeru rya deni wari ubafite ngo uracyaba afite iyandi orora ugiye hanze ugiye kuryama hanze imvura ikunyagira nta na shitingi baguhaye hanyuma kandi ibyawe uri kubireba aho ngaho niyo waba utabireba ukimuka ukajya kure sinzi ko umutima wo wakwemera kujya kure kuko burya baravuga ngo aho umutima w'umuntu uri niho urupfu rubika intorezo ntabwo wajya kure yawo nuko bakakubwira ngo kandi uracyaba afitiye amadeni ugomba kongera kubishyura kandi nabyumvise iby'amadeni so muri uru rugendo rero twatangiye tugana ku bukire n'ubukungu butajegajega you have to be debt free nta deni nibwo buryo bwiza bwo kwibohora liberté financière itangira neza financial freedom itangira neza debt ari zero ideni ari zero wabyumvise kandi ukikomitinga kutazafata irindi erega ntacyo uzaba amadeni n'ay'abakene gusa kandi wowe wafashe inzira yo kutazaba umukene hanyuma rero habaho amadeni meza ni kuriya muntu warifasha ahita ashyira muri business yunguka neza bizwi ko yunguka wari usanzwe uyikora none business yawe irunguka keretse iyo haseguriwe ibiteganywa n'ibiza ibiza bishobora kukugwira nanone kandi wari ufite ideni ryiza aho ibyo ntabwo tubiri tufashe yuko kondisi yari nziza kugeza igihe uzarangiriza kuryishyura warishyize ahantu heza rirabyara inyungu buri munsi ngirya ideni ryiza iryo ntabwo kurifata ari bibi ariko ideni wafashe ujya kugura imodoka imodoka ni ikiryabarezi cyujuje amategeko ndavuga imodoka yaguzwe mu ideni ni ikiryabarezi cyujuje amategeko n'inzu yaguzwe mu ideni nayo
nuko iyo ugize amahirwe ukabirangiza ndavuga ku nzu iyo urangije iryo deni ni na ya mortgage twavuze iyo bikubereye amahirwe ukarangiza urangiza kuryishyura ushaje cyane kuruta njyewe ngenda shaje ariko ndacyari umusore urangiza kwishyura bene iryo deni bita mortgage imyaka 20-30 uri umusaza iyo utagize amahirwe make ngo upfire mu nzira urisigira abana ngo si ukwanga niko abanyarwanda baca umugani so ukwanga akuraga amadeni yamunaniye ideni ribi riragatsindwa ariko iryiza rwose niba rishobora kwishyura ugasagura haseguriwe ibyo ntavuze by'ibyago bishobora kugwirira umuntu n'ibiza nta korisa iryo nanone n'iryiza n'iryiza cyane ryongera amafaranga mu yandi so mwibohore rero amadeni mukiri muri uru rugendo mvabukene urugendo njyabukire n'ubukungu butajegajega mu ntambwe 15 turimo kugenda turebera hamwe urimo urakora amafaranga araza genda werimina amadeni buke buke abaza muri consultance muzi ukuntu mbereka neza uburyo bwo gushwanyaguza amadeni akabava mu maso akabava mu nzira mukagenda mwemye noneho mwaribohoye byanyabyo tariki enye z'ukwa 7 niba uri umunyarwanda yagera uti yes uti naribohoye kabisa abanyarwanda twaribohoye noneho ukabyemeza haba mu mutima utibeshya mu maso yawe ubigaragara ko twibohoye ariko ugifite amadeni mabi my friend uwo munsi n'uyu ugera aho ubujurira urira kera barariragaba ngo bakambara ibigunira bakaryama mwivu bakigaragura ugifite ideni ni uko ukwiriye kwitwara ugifite ideni ribi ni uko ukwiriye kwitwara amadeni ntabwo ari indangagaciro z'umuntu ushaka kuva mu bukene ngo ajye mu bukire ni ukuyahungira kure ukayagendera kure kandi na Bibiliya yaravuze ngo ntimuzagira umuntu wese muberamo ideni keretse ideni ry'urukundo uhoje uhora ufitiye mugenzi wawe ideni ry'urukundo aho niho twese tumaranira kugera hanyuma nugeraho ushinga ikigo cy'imari nyaboneka cyangwa ukaba uri mu gihugu byemewe kuguriza mu gatanga amadeni ukajya ubona urwunguko wowe ntuzitware nka shebuja n'umucakara uzabihindura Bibiliya iravuga ngo nufata n'umwenda wa mugenzi wawe w'ingwate uramenye izuba ntizirizarenge utarawe umusubiza nufataho ingwate umwenda wa mugenzi wawe rwose bikarangira yananiwe kwishyura uzamusubiza umwenda we murumva icyo bishatse kuvuga biteye isoni biteye agahinda ibyo ba nyiri imyenda badukorera iyo twananiwe kwishyura ngo ejo nawe uzahinduke ubikorere mugenzi wawe biteye agahinda ibyo ba nyiri amazu badukorera badusohora twananiwe kwishyura ngo ejo nugira amazu nawe ukitwa nyiri inzu ubikorera abapangayi bawe ikibi wakorewe wowe ujye ubihindura ukore neza ukigendera ukayisanga imbere wa mugani wa nyamutegera kazaza ejo mvuga iki rero mbabwira iki kuri iyi ntambwe ya 6 ni ukuhungira kure ideni ribi aho riva rikagera cya deni ufata ukagura ibintu bitari ngombwa bidakenewe kandi bihenze
ngo wempressione rubanda rutakwishimiye ruguhekenyira amenyo. It doesn't make any sense. Bambonye gusa tu bambonye bambonye umumaden ntason urumva suzajiva mu rumu ahuri ugana aho wifuza kujya gute hari amadeni akuziti kandi ko bene ayo madeni mabi asimbura nuko bwije nuko bukeye rimwe ngo agahinda gashira kandi aribaga riva mu nzira hajya mirindi riva mu nzira hajya miki hajyamo irindi. Deka mbabwire yuko uburyo bwiza bwizewe bwo gukuba kabira amafaranga yawe nukuyazingazinga neza ukayashyira mu mufuka ukanga kuyarya kandi byo kuyaryamo bitabuze byo bigushinyikiye amenyo bikureba. Mujye mwibuka wa mugani w'igisembe ni cy'intama icyabaye ikigeragezo cy'impyisi abawibuka n'abawuza ariko abatawuzi dore uko byagenze. Impyisi yari itegereje mu ishyamba ireba inyamaswa zose ziri mu ishyamba isanga niyo ifite umurizo mubi agahinda karayegeka yitegereza rwose ikora research ku zindi nyamaswa zose irareba isanga niyo ifite umurizo mubi yigira inama rero yo kuzajya kubaza Imana icyatumye iyiha umurizo mubi irizindura ifata urugendo iragenda sinzi igihe yakoresheje kuva aho yari ituye kugera ku Mana iragenda ikubita ibipfukamiro hasi irayihimbaza irayiramya igeze kuyisaba rero itimana rwose ndakwinginze nanjye ngira nk'izindi nyamaswa dore wandemanye umurizo mubi sinzi niba wari wananiwe nanjye mpumurizo mwiza nk'izindi nyamaswa. Ha Imana rero ti rero umurizo naguhaye niwo wari ugukwiriye ariko niba wumva bidakwiriye ukabushaka umurizo mwiza ngiye kukugerageza ikigeragezo nugitsinda ndaguhindurira umurizo nguhe uwo wifuza. Impyisi iti yes ti great twatangira ryari nkatangira ishuri nkatangira kugeragezwa ok Imana izana igisembe cy'intama iyizirika ku munwa iyisigiraho guhumekera ti rero Mpyisi ngaho genda numara iminsi itatu uzakora urugendo rw'iminsi itatu ugende ugere mu rugo iwawe nugerayo iki gisembe ukigifite utagitaye cyangwa se utakiriye ndaguhindurira umurizo. Impyisi iti mva wantindiye nshyirikaho ndashaka umurizo ibindi nzaba ndya n'ubundi nsanzwe ndya ntabwo wanyikishije inzara n'ubundi nsanzwe ndya. Impyisi bayiziritse ikisembe cy'intama ku munwa iragenda iterera imisozi itatu ine itanu itangira kumva uko umuhumuro w'igisembe cy'intama ariko oya reka nkomeze ngende umunsi wa mbere uburarangiye iterera indi misozi irindwi ikuba kabiri umunsi wa kabiri ugiye kurangira biyanga mu nda yumva rwose umuhumuro inzara nayo nuko umuhumuro wigise kikarushaho kuyihumurira ariko oya rwose ngomba gutsinda ikigeragezo nkagenda. Impyisi itangiye umunsi wa gatatu inaniwe iza kwicara hasi irivugira iritekereza ati urubwa ruruta ububwa ngaho uwo mugani waturutse abatari bawuzi urubwa ruruta ububwa aho kuba imbwa nzahorana urubwa iminsi yose bwo kugira umurizo mibi nuko ifata igisembira cy'inovora imaze kukirangiza irigata iminwa
ireba iburyo n'ibumoso, irakomeza irataha, isubira iwayo amahoro, ngo kuko byarangiye. Nuko guhera uwo munsi umugani ukwira uba gikwira ahantu hose mu Rwanda ngo urubwa ruruta ububwa naho waturutse. So rero aho kugira ngo usebe no uzemere guseba uze mu nshuti zawe ngo nuko udatunze imodoka, wowe ugenda na bodaboda, wowe ugenda na moto cyangwa igare cyangwa n'amaguru, aho kwigwizaho amadeni utazashobora kwishyura ngo bakurebe, uzemera uburare, niko twabibonye kare. Aho kubyuka mu gitondo ufite amadeni udashobora kwishyura, uzemera inda irare mu busa, ntabwo uzapfa. Amadeni mabi ndayakubujije. Mu kiganiro cy'uyu munsi ku ntambwe ya gatandatu, shyira amadeni yose ku ruhande, amadeni mabi yose ku ruhande, kubera ko ideni ari shitani itukura. Muri inzira yo kuva mu madeni, nibuke bije ko ari ikintu cy'ingenzi. Biragenda. Bije nayo igira itegeko ryayo rimwe rukumbi, nk'uko amafaranga nababwiye ngo nayo agira itegeko ryayo rimwe. Ndibibutse ku ifaranga ngo nubasha kunsevinga uyu munsi, nubasha kunzigama uyu munsi, ejo nanjye nzakurengera mu bihe bigoye. Bije rero nayo nuko, itegeko ryayo ni rimwe ngo uramenye ntuzarye arenza iyo twasezeranye. Uramenye ntuzadepanse arenga iyo twasezeranye, ahubwo bibaye byiza wadepansa make kurusha iyo twasezeranye, ukagira igisabo. Muri uru rugendo rero ibuka neza kugira bije. Twarabibonye mu biganiro byabanje, bije yawe uyubahe kurusha uko wubaha umugabo wawe, bije yawe uyubahe kurusha uko wubaha umugore wawe, bije uyubahe kurusha uko wubaha so na nyoko. Nibwo ibintu byawe bya finance bizatangira kujya ku murongo, nibwo urugendo rwawe njyabukire ruzaba rugeze ahatambika, naho ubundi uziyuha icyuya mu gitondo usange wasubiye hubwo inyuma, kandi wari warigeze kurira umusozi ubona ugiye kuwusubiramo bwa kabiri. Inshuti bavandimwe nkunda cyane kuri Rwema Solutions, niba iki kiganiro cyakuryoheye ndakwibutsa kongera ukasubira mu bitekerezo byawe, ugatekereza icyo wifuza kuba cyo, uwo wifuza kuba we, aho ushaka kugera mu gihe runaka. So niba ufite ishyari bagenzi bawe bamaze kuba bakire, ni byiza, ntabwo ari bibi. Ishyari ryose si ko ari ribi, ariko iryo shyari rigutera ishyaka ryo guharanira kugana aho abandi bagutanze kugera, kandi inzira ijyayo dore irazwi. Ngize intambwe 15, tukaba tuguye uyu munsi wije tugeze ku ntambwe ya gatandatu. Niba rero waryohewe mu gukurikira wowe mushya, kora subscribe hano hasi. Numara gukora subscribe, ufungure kariya kazogera nakuga kande, hanyuma mo imbere urasangamo option 3, uhitemo all cyangwa tous ku bakoresha ikifaransa. Sabone niyo subscribe. Nufungura kazogera urasangamo tous abari uhitamo, kugira ngo ibiganiro bya Rwema Solutions hatazagira na kimwe kigucika, ahubwo bijye bikugeraho ari uwa mbere, ubibone wige. Niba umaze kwiga mu Cyongereza babyita learning, uhanagura iriya elo hasigare earnings.
wibuke gusangiza abandi iki kiganiro ukora share upostinga kuri Facebook wall page yawe kuri WhatsApp n'ahandi hari inshuti wifuriza ibyiza ngo abakwiriye kubona ibyiza twarabibonye ejo ntukabibime ujye ubibaha kandi ngo gukora neza ubizi ntabikore bimuhindukira icyaha reka dukomezanye uru rugendo mbifurije kurama amahirwe n'amahore mu mahoro arambye na hejo ku munsi w'ejo tugeze ku ntambwe ya karindwi ciao ciao imana ikomeze ibandindire murakagwira